Ese twese muri twese muri isi ntabwo turi mungana buri muntu arakoze. Ariko byibuze agerageza kumva uburyo byabugenze mu byabayemo. Wumve ko atari we. Ntacyo. None se nyine wabyibashije n'umuhungu nawe washishikaye uri kumusabira imbabazi. Ngende kugira ngo ubanze byibuza nubwo mwatandukane wumve ukuri. Wumve ko nta ruhari yabigize. Ukundana kwanjye na Mugisha hari inyungu bifite mu nani. Utandukana hari igihombo bifite mu ntacyo. Nuko rero mbabara amagahenge. Ikibazo nuko wowe uri kubyishyira mu nani. Ntabwo akundana na Kayitesi. Ro wambaba bakundana batakundana Mugisha n'umusore mukuru afite uburenganzira bwo kundo washaka. Icyo turacyemeranyaho. Nanjye kandi mfite uburenganzira bwo guhitamo icyo nshaka. Namubabara ntamubabarira ntago uri mu bantu bamfasha gufata umwanzuro. Oya n'ubundi ntarugo nakubwira ariko gufata umwanzuro. Kuko mujya no gukundana nta mwanzuro nakubwiye gufata. Ahubwo njye namufashaga kumenya ukuri. Kihandagaza kakajya kuryamana n'umuntu bakabaye. Uzi ko uriya ari nka nyina cyangwa nyina wawe. Si byo sandi kukubwira ngo nawe ubitekereze. Uzajya gusanga uriya mukecuru ngo bigende gute kuko. Ntabwo ubizi ukuntu batandukanye ku kazi urugamba. Wowe waba uzi inshuro Kayitesi yashatse no kunkubitira mu maso ya Mugisha. Mugisha ahagaze nk'ipoto. Azi ukuri. Azi ko amutwitiye. Ntamutinyuke ngo anabimubwirire anabimbwire mu maso ye. Basi avuga ati Kayite nkunda isimbi. Ari aho. Nyine impamvu atabikubwiye nuko atagumukundaga. Nese ntiwumva kuri kwiburanya ukanitsinda. Erega Kayitesi ni umukobwa mukuru. Afite inzira nyinshi yacishamo agashuka Mugisha. Akashuka Mugisha. Nk'uko yabicishije mu nzoga. Akashuka Mugisha. Nuko ugerageza umwumve rwose. Nanjye reka nshaka kunshuka, si byo? Nta kintu waba ukoze n'ubundi. Ikosa ntabwo rikosozwa irindi. Icyo ushaka Mugisha akaguha akiguhe. Si byo? Naho ibyo kumbwira ngo mubabarire, mubabarire se. Ese igihe cyo nakubwiraga ni ukuri gusa nta kindi. Kumubabarira n'uburenganzira bwawe no kutamubabarira n'uburenganzira bwawe. Nimba yagutumye nyine yagutumye uratumitse ugende umbwire ngo simbi namubwiye ibyo wantumye ibindi ubindi. Oya uzamuha umwanya muganire akubwire uko byagenze umurakare n'ubundi uri gubizi byose. Sibi ni iki? Ngaho taha namubwiye. Ndirirende Ese ndirirende ko nawe mfite mu buzima mpura n'akaga ujya ngombwa ko nanjye nza mu ishyamba ni ahantu hadateye ubwoba twari kujya kuko se guhekenya amenyo sinakwishyuye kuko I'm going to go to the house. Kuki? Ngaru ugiye kumamba ndeba. Ufite ikibazo. Wakigaba wowe mu biki? Aha tugiye kwashyira umuzigo wawe. Ndawubika mu hano. Turamushyiramo hano. Reka niyumve. Akoshoze no gukora akazi neza buriya. Wesemo ku isura yanjye nayishyira hanze. Nambarireho na bino. Gira vuba. Kugira ngo numuze nabone antinya abone ndi umuntu ufite n'ibitaye binini. Ambara vuba wininza ariko. Aba mfite umwanya gukina nawe. Sikumbwira nabi narakwishyuye. Sikwagira ngo ninjye mukozi wawe. Utanga ubutu muhini nawe we. We nishyuye amafaranga menshi ugenda gake. Ariko iyi game uje murayizi. Ndabona nshaka. Iyi ni itampe cyane cyo.
uko byanze kujya mose kora ibyo kurambara vuba cyo simbyitaye ama yanjye giravuba nigende ariko ufite byinshi byo gukora ngare ari nka data sikomba ruti turufite icyo cyose ukombe icyo umuntu biragoye wamo iki cyabise cyo tugiye gukora Sina kumeza nandika wowe nyine komeza wandike none wowe uzaza nuye mugabundi umva dawafite humura ese umubare nshaka kuvuga birakaza batanu ngo se bose mwareba na gutu wabaca ese mwamubona ndi mugenzi wanyu mutoni umugabo wowe uzazana nuwe ngende shaka abantu bafite amafaranga ya surprise hari umugabo wambwiye ngazamaga karito ka Kasimnov iba warandi nizo nzaba ndi kumwe nemuretse mbabaza ibyo bintu muhora mupanga ubururi bwa hato na hato ibintu ntasobanukiye ibyari byo ubundi reka mbanze mbabaza igihe mwahereye mukora nkawe umwaka umaze ukora ni iki kintu wageze gihe nzajya mpora mvunika mbigisha uburaya nkaho nababyaye njyewe njye ntabwo nababyaye mugomba gukora mukagira ibintu munyereka mwagezeho mbwira umwaka umaze wakoze iki kuri kuvuga nabi ngira nsubiza ibyo nakubajije ako se ubureba ngoreba ahantu ngeze ngoreba nese ubu nabuze akavumo nabagamo koko ako fani ibi bintu byavuye mu byukora cyangwa wabyibye iwanyu yego gukumana yego kugisha ukuri ngewe ngewe ariko rwose ariko se wagihundura cyangwa gukunda ni mujya mwishire se ubwo byari ngombwa kubivugara mese nge nibyo wacu se arimo kubeshya nge nago ngomba guhora umva koko bigisha ibintu ibintu reba nge aho ngeze nago nyitwa koko eh ndimo ndasaza ni Corodine hanyuma mwebwe nimwe mugomba kuntunga ko nange hari igihe kinini namaze mbataho igihe ntago mbyibuka none se niba nkwe ubundi ngiye rekamba kose koko urabizi neza uranabizi ko byatangiye byose akaho aho bigeze nareho kuntu bintu bisigaye bimeze neza ibi birahagije bingiye rwose kuri ngewe ndacyagira ariko nyine ugomba guhindura gahunda nyine mvikiye rero basi ni cyanyuma tugiye gukora ariko naga amafaranga azavuga ndashaka gahunda zifatika naga amafaranga ngo nshaka imikino ni ngewe uzaba uri kwakira amafaranga impamvu dushaka gukora iki kirori ni ukugira tumenyane n'abantu dukomeze tumenyane n'ibigabo si byo noneho nyuma yabyo urumva amafaranga atarayo tuzabika ngewe ikintu mbabwiye muhindure ibintu mukora hanyuma wowe umaze kugera ku kanya kuko nta n'ukirengagiza ngiye nifite ifu aka kanya ariko gute ugomba kubyumva asi yari ifamu cyangwa turiho n'udukoko tu ariko murabizi ko ari ifamu Nose njya kujyangiye nibe nuko njye nafite nawe niba wende irimo zinga irimo zinga ufite no kwa nyoko ariko nye irimo zinga nyine mbira binyi 200 inyi inkoko uyu kongera niyemera ase kuki wiyemera ako ni wewe wamenye gute ko mfite umva si yahageze cyose banze mu basa ijana ni ryanje irindi ijana ni ryawe nta bindi bintu negosiya nako uvuze excuse me niko bimeze akiri ikintu mvugana nawe ugiye baburetse mwabwete ngijana ni rya ryaje bishije korora se ngiye nawe byinshi nakwigishije uri ukuntu waje umeze kamaze gade ukuntu ngasige kambara da nawe nuga kukadre basi nuko navuze ijana ni ryanje irindi ijana ni nawe koko wa kabije nawe nyine nyine nuko navuze azaguye inkoko 100 na kindi kintu mvugana nawe ngamwarakaye mu mezi atatu maze niki kintu maze kugeraho nicyo wakuye iwanyu niye bugeze yarasaze uyu mwere yari yarasaze sura ntari mu kazi kiwe sibya kuya ni mikore unyambike eh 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 buka konde nyoko bujawe fata tabone hano biri cyo kugenda nyisuzuguzwa mabuje mu ishyamba ambara vuba byose ndi kubikora kubera wowe hagize uwo mani ivuga ngo mani hagize uwo niyo sura yawe cyakora watekereje neza ashobora no kukongeza eh yewe wewe bandirire ndi kiravuba ariko
rimeze nka ry'Imana. Komeza kugiza. Cyane yongotero yawe. Agara ndewe wakigabo we. Ha unarye. Yes we. Ngaru. Nanjye niko cyanditswe cyanditswe umuntu. Ambara. Cyanditswe umuntu. Cyari gofero. Ushaka kuramuka kore gendera ku mategeko yange ibi nige wiye unda marumwanyu ngandite ntavuga ko fata hano ize kuzukoresha imbunda unaje ntari ko ibintu ngagutya nange ndayi gutunda sha bitunga ngewe kakira sibe kore byukora ni gendera unda Nangiza kazi vwa vwanda. Yego boss. Uyu mukomeza murebe mabuye. Ne mureba boss. Gutese kibazo cyane. Yego boss. Mba wanje gerawe. Gani muvudu ko ibiri gukora. Ninge nyakorusha. Uri kunyumva? Uya no mukozi wanje. Ikiraho gucukura. Rekera gucukura. Icaraho ngaho. Indiriyo njagira akazi bagiye kuzanira icukurira. Yare. Ngaraza ariko azi ngo ari kunyigisha akazi. Ntabaze, ntabwo anzi. Byangerigiye he unwe itabise se ko ufite ubwoba kandi mbona mwambara ibintu by'abashura haguruka bo mugabo we haguruka se hagarara ku izina ry'Imana mbuze fege yanjye Allah se kureba nkurinwa nawe urarinwa ntabwo nga itaye bande nkayo ngo n'unwe itaye Securities. Ndeba nkabonye umugore bwa mbere nk'itabe. Wende banje geraho. Reba ruguru vuba. Cyangwa kurebera ruguru ntere bitugu. Terako kidafira we. Nyana wacu ngire. Na wanyunyira inyugira. Na wacu ngire. Nyoko ari we mupfuwa. Ariko muri mu biki? Murimo muradukina ibicyanga. Na njewe nta wacu ngira mva mbabwire nago twabana dukinga kingana uranyoko mukuru ari we mbwe bivuge ariko mwabivuza ubundi murimo murahisha iki niki kintu mu bisha ntabwo ntabibwiriye uyu ngo rajya kubabwira njewe andusha umunwa none se nyine niye mpamvu tatatu ibyo ndi birako tubireke mbivuze tubireke umva ikintu gishaka kuko sibyo urabizi bitore tubiretse muvuze ibintu byanyoko niki ngiye mita nibuka waretse tugakina gakino nyoko sibyo uri kumva akababara hafi no kwiyahura cereka umutima ukavamo kankiriramo iriya mbuko ngo ni kamarade na kamarade mu mushyire mbuko ukuntu yambabaje fanire ka mubwira ndi kuri kubwira ndi seri na kamarade mu mushyire aba bare bose bababarira be twemuri dukinga ntago twe twajya mu mikino yanyu ibintu tutazi imikino se wowe kamarade naho uzimenya ko niba umuzi ibyo birahagira ikintu ushaka ese wowe kugina mu menyu tutazi
ngo dukine kamanisha ngo yarade nta kintu yatanga yarakunze ngo yirwa abayo nta bashinga mu mureke sinshaka no kuwa mukubise se tuzamutangira tumubwira ngo ntago ushaka kumwumva mwe mu muteza nibwo ehe komeza umbwire ngo wari urimo gupanga iki nyine nashaka kusura nyina urumva kurya aba bari umutima ukihindukiza ko yakoze iki nyine ese sumusumza mukorera iki ko umva rero mbabwire akenshi abana benshi bajya bava mu ngo zabo kubera ko wenda ababyeyi bababwiye amagambo bakomeretsa ababwiye ibintu bibi bigatuma abana imitima yabo izinukwa iwabo ikajya no nk'uko reka ko mwese ariko mwabyabagenekeye nuko rwose nta nuko nzi uko mama yirirwaga mbwira naho se ngiye cyo nzimarira ngo nguru umutwaro ngo ubone ngurikirara ngo ukore iki hano ngo nibyo ngibyo rero reka mbagira inama nubwo wenda hari ibintu byinshi bashoramo ariko nanabagira inama ndabaruta sibyo mukwiriye gukora vuba vuba ibyo murimo byose mubikore vuba vuba kandi mu saving urugero n'uyu Nimba atangiye gufa yesi naguze ibintu wowe ibingibi birashira ariko uyu ngubu nimba atangiye kugira aga projet gatoya akira ku ruhande namwe niba ariko mukora utazasaza nkanjye murabibona to tsegeye kubusa ntabwo mwe kunyumva ukwiye kugira vuba vuba usavinga savinge kugira ngo bino bintu muzakuremo ikintu gifatika ntabwo dukwiye kwifuza yuko abana bazadukomokaho baba nkuko twabaye sibyo ntabwo twe ko ntago abantu bacu bakwiye kuba nkuko twabaye kandi nubwo turi indaya tuzabyara sibyo natwe turi class ariko muzabyara none se umwana wakwifuza yuko ariko hanze niko batwita mu gihe muri class eh reka tubyite class class we umva ibyo ari byo byose uzabyara kandi ntabwo wifuza yuko mwana wawe yakura nkuko wakuze cyangwa se yazasazira mu buzima nk'ubwo urimo njye nubwo nkuze ariko kugeza ubu ndicuza hari amahirwe menshi natakaje kubera guhitamo nabi ntabwo nagakwiye kuba wenda hari ibikomere nakuriyemo bishobora gutuma nsaza gutya ngenda nicuza nubwo mba ndi imbere yanyu ariko koko bibaye seriye we